Guhera mu gihe cy'ubukoloni muri Afurika, igihugu cy'u Rwanda cyagiye gihura n'ibibazo bitandukanye by'imiyoborere. Ibyo bibazo by'imiyoborere itari myiza byaje kugeza igihugu cy'u Rwanda kuri jenoside yabaye mu mwaka w'1994, igihugu kirasenyuka. Nyuma ya jenoside, Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yagerageje kongera gusana igihugu mu nzego zose, ari iz'ubukungu, ubutabera, imiyoborere myiza n'izindi. Mu mwaka w'1998 hatangizwa ibiganiro mu Rugwiro byari biyobowe n'abakuru b'igihugu n'abandi bantu batandukanye bashobora kugira uruhare mu gutanga ibitekerezo mu rwego rw'iterambere ry'u Rwanda. Aho ngaho niho havuye imyanzuro y'uko u Rwanda rugomba kugira gahunda y'amajyambere ashingiye ku iterambere rirambye. Nuko mu mwaka w'2000 hemezwa ko u Rwanda rugomba kugira gahunda y'amajyambere ishingiye ku cyerekezo 2020, kugira ngo gahunda zizageza u Rwanda kuri icyo cyerekezo cya 2020 zigerweho, hagombaga gutegurwa gahunda zo mu gihe giciriritse cy'imyaka 5. Ubwo nibwo hatangijwe gahunda yo kurwanya ubukene mu Rwanda hose. Bategurwa gahunda yo mu gihe cy'imyaka 5 yo kugabanya ubukene mu miryango nyarwanda yiswe Poverty Reduction Strategy. Hari ikibazo cy'ubukene mu Rwanda. So nibwo rero hateguwe yitwa Poverty Reduction Strategy, cyangwa gahunda y'imyaka 5 yo kugabanya ubukene mu Rwanda. Iyo gahunda rero niko yabaye itangiye mu mwaka w'2001 irangira mu mwaka w'2005. Hanyuma rero nyuma y'ubwo tuza gutangira indi gahunda ari nayo izatangira gushyirwa mu bikorwa umwaka utaha. Ibimwe mu byayo ndetse twatangiye kubikora, noneho indi y'imyaka 5 izageza mu mwaka w'2012 yitwa EDPRS, cyangwa se Economic Development and Poverty Reduction Strategy. Iyo noneho icyo yongeye mahani gahunda y'imyaka 5 yo kongera umutungo no guteza imbere ubukungu, akaba ari nabyo biba intandaro yo kugabanya ubukene. Urumva iyi noneho yongereye mo akarusho muri iya mbere. Iya mbere yari gahunda yo kurwanya ubukene, nano biravuga iti mu kurwanya ubukene dukoreshe guteza imbere ubukungu, biba ari iyo ntandaro nini yo kurwanya ubukene. Iyo rero niyo gahunda nanone dufite muri iyi myaka 5. Ese ko mu gihe hatangizwaga gahunda ya Poverty Reduction Strategy, cyangwa se gahunda yo kugabanya ubukene mu miryango mu Rwanda, ko hari ibibazo by'imibereho myiza y'abaturage mu burezi, mu kwivuza, ibibazo by'abatishoboye n'ibindi, iyi gahunda yo kugabanya ubukene mu miryango icyuye igihe cy'imyaka 5 yabisize iki mu Banyarwanda? Iyi gahunda rero yabyitayeho cyane, urebye nka umusaruro twabonye mu kwigisha abana ari muri primary, ari n'amashuri makuru n'ayandi yose, hagiye haba intambwe igaragara kandi nibyo byari bigamijwe. Ari bijyanye n'ubuvuzi byateye imbere cyane ku buryo bugaragara, ari bijyanye n'imibereho muri rusange bifasha Abanyarwanda. Ikindi kitaweho muri iyi myaka ni ikintu cy'imiyoborere myiza. Imiyoborere myiza muzi ko ubwo twatangiye ibi bya kwegereza ubushobozi n'ubuyobozi inzego z'ibanze, bimavugururwa yose yakozwe, imiyoborere myiza muri rusange, kugira ngo turusheho gutanga serivisi nziza, dukorere mu mucyo, twubake igihugu cyacu gishingiye kuri imiyoborere inogeye wese. Si ibyo navuga ko rwose PRSP yabitugejejeho mu buryo buhagije, wenda bijyanye n'icyo gihe byari byasabwaga navuga ko byagezweho, nubwo dukeneye kugera kuri byinshi birenze ibyo twagezeho. Niyo mpamvu rero twayubakiyeho mu gutegura EDPRS, kubera ko twari hari umusingi ugaragara wari wakozwe mu rwego rwo kugira ngo igihugu kigire ituze, kigire imiyoborere myiza, kigire gahunda zifatika muri social sector. Noneho tuvuga ko EDPRS ubwo PRSP ubwo yatugejeje kuri izo gahunda twayubakiraho, noneho tugakora EDPRS. EDPRS yari ikivuga iravuga iti
dukomeze ingufu muri aho tumaze kugira umusaruro ufatika ari mu miyoborere myiza, umutekano, ubutabera, ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, kwigisha abana mu buvuzi, ibyo byose birushaho kugenda byubaka. Ariko noneho twongeremo ingufu nanone nyinshi muri iyo bita productive sector, sector zishinzwe kongera umusaruro, ari nk'ubuhinzi n'ubworozi, ari inganda, ari ikoranabuhanga, ibikorwa remezo, ushyigikira abikorera kugira ngo nabo bagire ingufu nyinshi, bashore imari nyinshi mu gihugu cyacu, bityo umusaruro w'igihugu uzamuke, bibe intandaro nyayo yo kurwanya ubukene. Iyi gahunda y'imyaka itanu ya EDPRS cyangwa se mu magambo arambuye yitwa Economic Development and Poverty Reduction Strategy, nayo izasozwa mu mwaka w'2012, yateguwe hashingiwe ku byagezweho muri gahunda isojwe yo kugabanya ubukene mu miryango. Ariko iyi gahunda ya EDPRS yo ababishinzwe bayiteguranye ubushishozi buhambaye, kuko bayiteguye hashingiwe ku bushakashatsi butandukanye bwakorewe mu nzego zose z'iterambere, hagamijwe kureba aho ibyo bikorwa by'iterambere mu Rwanda byari bihagarariye n'ibikenewe kugira ngo gahunda ya EDPRS izagera mu mwaka w'2012 ibemo akarusho ugereranyije na gahunda isojwe, kandi izagirire n'akamaro kagaragara abanyarwanda mu nzira y'iterambere. Baravuze tuti ubu uyu munsi dutegura EDPRS duhagaze dute mu nzego zose, ari mu rwego rw'ubuvuzi, mu rwego rw'amashuri, mu rwego rw'imibereho myiza, mu rwego rw'ubukungu, ari mu buhinzi, mu bworozi, inganda, abikorera, uruhare bafite, byose turabibara. Ingo zikennye zingana iki? So noneho tuvuga tuti mu myaka y'2012 urwo mwaka turifuza ko tuzaba tugeze ahangaha muri buri rwego, tunashyiramo noneho uko tuzahagera, tugenda twerekana ibizakorwa kugira ngo tuhagere, ndetse tunashyiramo n'ibikoresho bikenewe kugira ngo tuhagere, tunashyiramo ibyo bita indicators buri gihe kugenda dusuzuma tureba ko tuhagera cyangwa tutahagera. Icyo nabwira ni uko muzi ko mu mwaka w'1995 muri za 94 na kane na gatanu twari dufite hafi abantu bagera kuri 70 barenga bari mu bukene bukabije. Icyo tuvuga ubu ni uko mu mwaka w'2012 twifuza ko abanyarwanda bari hasi ya 45% baba bari munsi y'uwo murongo, abandi baravuye mu bukene, ndetse hari n'indi abayita abakene nyakujya. Ubu uyu mwaka turavuga tuti mu mwaka w'2026 bari hafi 37%. Turifuza ko mu myaka itanu twaba tubigabanyije ku buryo bijya hasi bikagera hafi 24%. So ni ukuvuga ngo abantu barenze 76% y'abanyarwanda baba batakibarizwa mu batindi mu gihugu cyacu. So ibyo ni byo bintu bifatika dushaka gutanga. Turavuga tuti muri uyu mwaka abana biga mu ishuri ntitwifuza ko barenga muri classroom imwe ku mwarimu umwe batarenga nibura 54%. Abaganga n'umurwayi umubare uyu n'uyu, ibyo byose turagenda tubiha imibare. Ikindi tuvuga ni ukuvuga tuti umusaruro twabonaga mu byo twoherezaga mu mahanga ubundi byiyongeraga ku mwaka 10%. Turavuga ngo muri iki gihembwe cya EDPRS muri imyaka itanu turifuza ko umusaruro wiyongera 15%. Dore nibyo tuzakoramo. Tukavuga tuti ifumbire y'abaturage bakoreshaga mu kuzamura umusaruro wabo hakoreshwaga ibiro bingana bitya kuri hektare, turifuza ko zajyamo za bingana bitya muri iki gihe, so tukabishyiramo na monitoring yabo. So ibyo rero nibyo nakubwira EDPRS twifuza izageraho, nuko iduha umurongo, ikaduha ibipimo byo tuzagenda dupimiraho intego buri umwe wese muri sekta arimo, ari muri social sector, muri productive sector, muri governance, twese tugiye dufite targets zo tugomba kugeraho. Muri iri herezo rya gahunda yo kugabanya ubukene mu muryango nyarwanda,
n'intangiriro ya gahunda y'imyaka 5 ya EDPRS buri wese ngo akaba asabwa kugira uruhare mu gushimangira gahunda zo kuba yaharanira ko EDPRS yazasozwa igeze ku nshingano zayo ari umuhinzi umworozi umukanishi umucuruzi cyangwa se umurezi agaharanira kongera ubumenyi mu byo akora dore ko na leta y'u Rwanda yahaye urubuga rugaragara ikoranabuhanga nk'urufunguzo rw'iterambere mu nzego zitandukanye uburezi bwongerera ubumenyi butandukanye abanyarwanda mu ikoranabuhanga bukaba ari imwe mu nzira izashimangira gahunda ya EDPRS no mu mwaka w'2020 ubukungu bw'u Rwanda bukazaba bushingiye ku byo buri munyarwanda azi kandi abashije kubikora neza bikaba byatanga umusaruro uhagije icyo muri EDPRS twifuza nuko tuzarushaho kongera ubushobozi n'ubumenyi abanyarwanda iby'ikoranabuhanga bavugaga icyerekezo kiravuga ngo turishaka ko mu mwaka w'2020 Rwanda iba energy based economy bivuga ngo economy ubukungu bushingiye ku bumenyi bw'abanyarwanda icyo rero turimo gukora cyane n'ubu twahaye ingufu muri iyi myaka iri imbere nuko ubumenyi ikoranabuhanga ndetse no kongera ubushobozi abantu ari ikintu kizabona agaciro gakomeye icyakabiri ariko nuko turifuza ko itumanaho ICT bigera nibura ku muturage ku buryo bushoboka ibyo rero nibijya hamwe bikavangana za gahunda zindi nabwiraga bizoroshya ishyirwa mu bikorwa rya iyi gahunda isojwe yo kugabanya ubukene mu miryango yasigiye abanyarwanda indi sura y'iterambere abanyarwanda kandi bagize n'uruhare rugaragara kugira ngo iyo gahunda y'imyaka 5 isojwe igerweho neza ariko kandi no muri gahunda itahiwe ya EDPRS buri wese noneho arasabwa kugira uruhare rugaragara ku giti cye akiyumvisha ko iyi gahunda atari y'abayobozi gusa dore ko n'izi gahunda ziba zitegurwa zo kurwanya ubukene ziba zireba umuturage mu muryango bityo rero uwatanga umusanzu we muri iyi gahunda ya EDPRS akaba agomba kwiyumvisha ko leta iba imufasha kwifasha nawe akababwirizwa gushyira hwake akagira intego iwe mu muryango zigamije kumuvana aho ari yerekeza mu nzira y'amajyambere kugira ngo ibyo rero bigerweho birasaba imbaraga za mbere zitangirira ku muntu ubwe wowe ufite intego ki umuntu wese nawe akwiye kugira intego akavuga ati nange ndashaka kuva ahangaha nkabangeza ahangaha kugira ngo kuko iyo tuvuga ibyo tuzageraho nk'igihugu ni igiteranyo cya buri munyarwanda cyazageraho buri munyarwanda iyo agiye agera ku kintu iyo tubiteranyije nibyo tugeraho nk'igihugu zano kuvuga ngo rero ibyo tuvuga ibi ngibi ni summation ya achievement ya buri munyarwanda so buri munyarwanda rero afite uruhare kugira ngo agire icyo yitezaho imbere kugira ngo igihugu muri rusange cyiteze imbere ibyo navuga rero hari ibyo banasabwa by'umwihariko ntabwo mu ntego dufite ntabwo twifuza ko hari umwana w'umunyarwanda utiga ibyo byo rero nta mubyeyi unafite uburenganzira bwo kubuza umwana kwiga ibyo byo umubyeyi akwiye kubikora yumva ari inshingano atari no kuvuga ngo azagerageza kubikora ibyo ni ngombwa icya kabiri ziriya ndwara ubona z'abana bapfa batarageza imyaka 5 n'iki ziterwa n'ibintu bibiri icya mbere ziterwa n'ukuntu abantu baba bataboneje imbyaro neza ibyo turifuza ko abanyarwanda nabo bafata nabo intego yo kuringaniza imbyaro bakabyara abana bakandi bakabarinda imize bakabafa inzego zibavura ziri hafi ikindi kijyana nibyo ni ikibazo cy'umwanda iyo abantu bashobora kugira amazi meza bakarwanya umubu bakirinda malaria aba bana nabo babaho neza ikindi ki urumva zose ni indwara zishobora kuba zarindwa ikindi nuko noneho mituelle de santé uko kwisungana mu kwivuza bihari
n'abagize indwara bagomba kwihutira kujya kwivuza. So ibyo byose rero bivanze n'imirire myiza, abantu bafite imibereho myiza, ziriya ndwara zagabanuka cyane. Ibi rero ntabwo byakorwa ku rwego rw'igihugu, bigomba guhera mu muryango. Umunyarwanda mu muryango we afite inshingano zo gutunganya ibi kugira ngo za ntego turimo twiha tuzigereho. N'ibindi nakubwira bijyanye n'ishoramari, umuntu akwiye kugerageza bakibumbira mu makoperative, bagashyira hamwe ingufu, bagashobora kwizamurira umusaruro no kugira ngo biteze imbere. Urwego rw'itangazamakuru nk'ikiraro cy'itumanaho hagati y'abayobozi n'abaturage ngo ritezweho byinshi muri gahunda y'imyaka itanu ya EDPRS. Nk'uko Ministre w'imari bwana Musoni James yakomeje abishimangira, ngo itangazamakuru ry'u Rwanda rikaba ryakagombye kwiyubaka kugira ngo ritange serivisi nziza ku Banyarwanda, rishingiye kuri zimwe mu nshingano zaryo zirimo kwigisha no gutanga amakuru ku mpande zombi, ari ku baturage ari no ku bayobozi, kugira ngo buri wese yisuzume ku ruhande rwe, arusheho no kongera umurego mu musanzu atanga kugira ngo EDPRS yuzuze inshingano zayo. Ibyo byose kugira ngo bigerweho, hakaba hari gahunda zateganijwe ubwo hategurwaga gahunda zishyirwa mu bikorwa rya EDPRS. Kugira ngo ibi bigerweho rero, icya mbere duteganya muri EDPRS ni uko itangazamakuru mu Rwanda rifashwa kwiyubaka cyane, rikagira ingufu zihagije kugira ngo rishobore gukora ibyo bintu. Icya kabiri ariko, muri EDPRS muri igihe cy'imyaka itanu turifuza kugirana nka leta kuzagirana ubufatanye bugaragara mu guteza imbere imenyekanishamakuru. Ibi byo dukora tunateganya ko tuzabona feedback dukubiyemo kubera itangazamakuru uko abantu barimo bashyira ibikorwa EDPRS mu bikorwa. Tuzamenya uko ibintu bigenda, tuzamenya ahatagenda tubikuye ku itangazamakuru. Itangazamakuru rero rifite uruhare runini gusobanurira abantu iyi gahunda kugira ngo bayigire iyabo. Icya kabiri itangazamakuru turitezeho ni ukujya baduha feedback kugira ngo tumenye ko ibintu birimo bikorwa neza, ahadagenda neza tukahamenya hakiri kare tubikuye ku itangazamakuru kugira ngo nibyo bikosorwe ku gihe. Turayifuza rero iyo partnership n'itangazamakuru kugira ngo twubake hamwe igihugu cyacu dushobore kuzagera kuri izi ntego twifuza, ndetse ahenshi tuzanarenze izi ntego nk'uko twazihaye. Ishyirwa mu bikorwa ry'igahunda y'igihugu yo guteza imbere ubukungu no kurandura ubukene EDPRS mu magambo ahinnye y'icyongereza, ije mu gihe igihugu cy'u Rwanda kimaze kugaragara mu rubuga mpuzamahanga nk'igihugu gitanga icyizere mu iterambere, kikaba cyanabera amahanga urugero rwiza rwo kwivana mu bukene mu guharanira imiyoborere myiza n'imikorere inoze. Ministre w'imari Musoni James ngo akabasanga buri munyarwanda wese yakagombye gushyiraho wake, akarebera hamwe n'umuryango we uko bakoresha igihe nk'iki. Iki gihe rero ni igihe cyiza dufite nk'abanyarwanda, tugikoreshe neza twubaka igihugu cyacu tugera kuri izi ntego twihaye, buri umwe wese yumve ko afite uruhare rumureba kugira ngo izi ntego twihaye, iri zina igihugu cyacu gifite image nziza, abashoramari batugana tubafate neza, tuborohereze kugira ngo ishoramari ritere imbere mu gihugu cyacu, kugira ngo izi ntego twese twiha ari abikorera bayumve uruhare bafite, ari abari mu nzego za leta serivisi bagomba gutanga kugira ngo ibi byose byihute, ari umuturage ku giti cye uruhare afite kugira ngo akore cyane. Twese nk'abanyarwanda mu gihe cya vuba tugerageze kuba u Rwanda ari igihugu kitakibarizwa mu bihugu bikennye ku isi. N'ibindi bihugu byateye imbere ku isi twumva byatejwe imbere n'amaboko y'abaturage babyo bunganira gahunda za leta zabo, aho wasangaga buri muturage ashyiraho wake muri gahunda z'iterambere ry'ubukungu no kurwanya ubukene. Iyi gahunda y'iterambere ry'ubukungu no kurandura ubukene mu Rwanda EDPRS
iteganyijwe mu gihe cy'imyaka 5 ngo ikaba itanga icyizere ko izashyitsa u Rwanda ku cyerekezo 2020 u Rwanda narwo rukagira isura nk'ibyo bihugu byateye imbere